ubwo rero urumva Imana yanabaye ikankuraho nayitinye iramutse ishumije aho hantu navuga ko ndi kiki Imana yanyijije ibyo abantu benshi bakeneye kwamamara nago bakeneye kwamamaza izina rya Yesu Kristo kintu kirakomeye icyo kintu kirakomeye kabiri abantu bakeneye kuba abastari nimba ari Imana yaguhamagaye uhanuruze hano kuri mikoro buri wese ni yamuhamagaye ayivuga ariko atinya ari mu rukerera ngiye kumva numva ijwi ry'Imana riraje ariko kuko na bwenge bafite bazajya baza hano kuri kamera bavuge bigosora ariko kuko na bwenge bahavubambika amapinga ari hariya bahave batwarwa kuko ari na bwenge bagira mvuye gukorega izami ndi mu muhanda wambukiranye ugi gasanze mura n'umuzunguzayi umuzunguzayi arambwiye ati bite patri nabwo ati ni byiza umuntu si utanzi avuze izina ryanjye gute arambwira ngo yarafite agataro yikoreye agataro abantu banapinga abantu b'Imana baniraho ko bakomeza rero Imana irambwiye ngo uvuye gukorega izami ndavuga ati nibyo mvuye gukorega izami hanyuma Imana irambwiye ngo igukishije indwara urwaye ndavuga ati izihe Imana irambwiye ngo urwaye kansa urwaye nari ndwaye indwara ndagira ngo ubwire ngo nari ndwaye indwara wankoraga no kurwara nkatonekara uko umuzunguzayi yankoze mu mutwe arasengera akimara kusengera arambwira ngo Zaburi nshya abakunzi ba Zaburi nshya twongeye kubasuhuza kandi turabifuriza amahoro y'Imana tunejejwe n'Imana cyane ko ikomeje kutubera amaso abatameze neza turavuze ngo ni mukomere kandi uwiteka akomeze kubagirira neza bameze neza namwe komeze kumushima ndi Christian kubw'Imana ubasuhuza hanyuma kuri kamera twongeye kwakira Patrick reka dutangire tumuhikaze kuko si ubwa mbere kuri Zaburi nshya ariko reka atangira dusuhuza murakoze Imana ibahe umugisha Zaburi nshya ku mazina kubambonye bwa mbere ni twashingiro Patrick ndo umukristo wa murade peri kumukenye ndo umuvuga butumwa nibindi Yesu ashoboje ndabikora yego Imana iduhana umugisha nkabanuye ku rurenzi nkabanyiro umusore Yesu aduhana umugisha ukabukira umusore duherukana nubundi iryo jambo rikomozaho nari nzi ko hari cyahindutse ambo nakirahinduka ariko mu bantu tugenda cyase dufite hari ukuntu mu gusenga tugira imyumvire igitandukanye hari ukuntu nge ngendera ku mvugo y'Imana hari cyahindutse yego navuga ngo hari cyahindutse iyo ngo ngenda numva wawe kuko Yesu abigenza duherukana nta nzira nta ki ariko ubu ngubu niba Yesu ambwiye ati ambwiye ashobora kuza akambwiye ati mwana wanjye hari icyo ngiye gukora urumva hari intambwe kandi hari ikintu Imana iba ikoze mu buryo bw'imivugire yayo urabizi habanza imvugo kandi hagakurikiraho imirimo haragacu Imana ishimwe Imana ihimbaze Patrick rero ubushize duherukana urimo uvuga iby'Imana yari yagutumye uri umwe mu bantu batinya gutambutsa message za Imana iba yabahaye ukabanza ukihagarara ariko ikakubwira iti ni njye ugutumye genda yego uyu munsi nabwo hari iby'Imana yaguhaye ariko mbere yuko tuza kuhinjira reka ubanze udushyira imbere y'Imana tuyisabe kugira ngo ibane natwe herekeze icyo yaguhaye kuvuga urakoze turagushimye mwami turaguhimbaje Imana yacu waraturinze uraturengera waduhaye ijambo tutari dukuye ijambo witeka imwe manyagora ku ngoma waratumye tuvuka turakura uhabwe icyubahiro aka kanya tuje imbere yawe dukomeje kuvuga ibyiza byawe dukomeje kuvuga ubutumwa bwawe nubundi mwami Yesu Kristo wa Nazareti komeza utwambike imbaraga ukomeze utugwize mu rukundo kandi ukomeze kuduha icyo kuvuga witeka imwe Imana ugikomeza uduha ijambo muri twebwe riba ryo ridutunga none niteka ryose urakoze urakarama amen Amen. Aha, ubushize wari waje nubundi watumwe n'Imana. Yego cyane rwose nkunda kugenda natumwe nayo. Ariko ukiraho rero. Kimwe mu bintu mu bantu bafite akazi gakomeye muri iyi minsi n'abahanuzi. N'abahanuzi. Ariko bahamagawe n'Imana kugikongeraho. Bahamagawe n'Imana. Yego. Nari ngiye kuvuga ni hari abahanuzi biyitabo. Harabiyita abahanuzi. Noneho bikaba imvange rero abahanuzi b'Imana mwahamagawe
mukagira akazi gakomeye kuko abo biyita abahanuzi babinjiriye bakavanga iby'Imana bigatuma ibyo muvuga bitizerwa. Muri iminsi murimo murakora iki? Ambo ijambo rimwe Yesu niwe mugaba w'ingabo kandi niwe uri ku rugamba. Abahanuzi cyangwa se impamvu ngo bwiye ngo wongereho b'Imana. Yego. Mwiyi minsi bameze nkaho bacanze abantu cyangwa se nabo ubwabo baricanze. Umuntu ashobora kuvuga ikintu kabirwa niba ari ukivuze cyangwa atari we ukivuze. Yego. Muri iyi minsi rero ukuntu duhagaze buri wese agume uko yahamagawe, agumane agaciro cyangwa se agumane umwimerere. Agumane karite. Karite agumane karite yuko yahamagawe. Avuga Imana ivuze, akora Imana ikoze. Mwiyi minsi rero navuga ngo abantu benshi bakeneye kwamamara, nago bakeneye kwamamaza izina rya Yesu Kristo. Ikintu kirakomeye. Icyo kintu kirakomeye. Kabiri, abantu bakeneye kuba abastari kuruta uko ubundi Yesu niwe mustari. Niwe mustari rwose nzina hamiriza ukomeye. Rero abantu bakeneye, nimba bakeneye kumusimbura kandi byose bizabaho, nimba bakemeneye kwamamara abo ubwabo kandi byose bizabaho, ubundi Yesu niwe muntu nzi wamamaye cyangwa se niwe muntu nzi ushobora kuba wakwamamaza. Yakwamamaza Patrick bigashoboka, na ubwabo yakwamamaza Kristo bigashoboka, ariko ushatse kwiyamamaza biragupfubana. Mbonereho no kuvuga aka kantu gatoya, mu minsi turimo ugiye kujyuza kuri mikoro, uvuga umuntu nimba ari wowe ndi kuvuga. Mikoro wavugiyeho umuntu iba ariyo yongere gusebye. Uti ugiye kujyuza uvuge, urugero mvuge Kristi yawe, reka mba ari wowe nkoresha cyane kuko turi kumwe. Nze ngutarange mvuge ibintu mbega mvuge ibintu. Yego. Ariko nimara kubivuga, iyi mikoro akakuma nkoresheje nimba narahamagawe n'Imana, kazongera kamvuge njyewe wagusebeje, kamvuge nanjye kasebya njye, kazana andi makuru atandukanye nayo nahitishije. Ni ukuvuga ngo rero ibi byose bigiye kujya birangirira hano. Mugiye kujya mubona abahanuzi aza hitinga ibyumweru kimwe, ahitinga ibyumweru bibiri, ahita azima nka bushe. Ahubwo ndabasabye wenda muzagure mikoro, mujye munagenda mutembere, haba Nyabugogo, haba Musanze, haba hehe, kuko muzajya mugenda mubasangeyo bamwe baharasebye, abari barazamutse barurutse, abari ubundi. Ijambo rimwe navugaho ngaho, buri wese niyamuhamagaye ayivuga ariko atinya. Yego. Nimba ari Imana yaguhamagaye, uhanuruze hano kuri mikoro. Hari ijambo wavuze uravuga ngo nkunda kuza ariko rimwe na rimwe nkaza seta ibirenge. Imana iratinyitse. Imana iratinyitse. Utazagira kuyitinya nawe. Iyo yizabanza imwereke ko itinyitse, navuga amagambo menshi cyangwa nasebye abantu cyangwa se nakora ibintu Imana yo itamutumye, izaza imwanike ku karubanda. Sinzi niba uri kubibona, harabo iri kwanika. Ikakwanika rwose, harimo nabitazanura. Ubwo rero utazacunga neza izamwanika, kuko iyo yakwanitse ihita kwiyanuriye, urakomeza ugasembera ku musozi. Yego. Ryaba ari ryo rya jambo ngo urabikora nka kwihorera. Urabikora nka kwihorera. Ukagira ngo mwanye nawe. Ariko umunsi umwe. Yego. Mugani wa Mwongereza ngo one day. Yes. Umunsi uyu umwe. Umwe gusa. Izakwanika kandi si yose buzirimenye ko wabeshyaga abantu. Hari abana b'abakobwa n'urugero nabeshye. Yego. Hari abana b'abasore n'urugero wewe wamuhanuziwe nawe ahuri wabeshye. Ariko umunsi umwe abo wabeshye bazaza hano kuri kamera, bazane n'amajwi yawe, bazane n'ibiki, bakubwira ati dore abo wabeshye ngabo. Kandi Imana izabafasha abakwanike. Hari abo njya ngubitana nabo birukanka nkayoberwa ikibirukasa, ariko ari uko bavuze itavuze. Ubwo rero bagire maso kandi bikotorore. Abahamagawe namwe mukomere mu murimo. Yego. Ariko abatarahamagawe bibinjirana mu kibuga. Yego. Tuzatandukaniriza he abahamagawe n'abatarahamagawe, Patri? Ijambo rivuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Kandi ijambo ry'Imana rijya rivuga ngo benabo nabahaye ubwenge. Uziko mu minsi ishize hari iyerekwa nigize ngira, ijwi ry'Imana riraza rirasanga rirambwira ngo bariya ngo barahamagawe, ni nabyo bagira amayerekwa mazima. Ariko kuko nta bwenge bafite, bazajya baza hano kuri kamera bavuge bigosora, ariko kuko nta bwenge bahave bambika amapinga ari hariya, bahave batwarwa, kuko ari nta bwenge bagira. No mu rusengeri wabo, no mu makorari
bamere nkaho nabahanuza ariko ni nabakozi b'Imana ariko nabwenge bagize gute bafite mu byo tuvuga no hari abo njye mbona baza kuri kamera bakavuga ngo ngo ndabivuga ngo igishaka kibe ngo nibashake bafunge ngo nibaza ni wenda pe nibyo batumwe n'Imana banahamagawe n'Imana ariko sibyo bintu ngo nibashake bafunge ngo nibashake banyambika amapigo Imana yabyongeyeho mu byukuri ibyo bintu Imana yagize ibatuma naze atange message namara kuyitanga ahaguruka agende ariko ibindi byo kongeraho abari hari ikintu umuntu avuga wenda niba avuga gereza cyane bavuga iki twegwe twazibayemo turabise nimba ari kuvuga ikintu yaba hari na notion y'akantu gatoya afiteho amakuru ariko ndabizi neza nimba ari kuvuga ibintu atatumwe n'Imana ari kongeraho akagira muri gereza azasohoka yarahinduye imvugo azajya avuga amenye ibyo gukata amenye nibyo kuvuga kabiri hari message tujya tugira tugatanga ariko si mu byukuri Christian nimba mbonye message yawe yego nitege kungo nze kuyitangira kuri kamera nanye ndabyibaza wowe si ubyibaza nakabikubajije wowe nk'umuhanuzi kuko ni bagenzi bawe babikora ambo nuko uvuga ngo dukeneye twe kuba ngo abastari aha abantu bakeneye ngo kuba abastari kabiri nimba njyewe ushobora kuba nduzi hano kuri kamera ariko ukabutazi ikinyihishemo ukabutanazi n'Imana ufite ariko nimba nje kuri kamera nkigosora niba rukuzura niba ari iki mbega byose nkabikora yego nibyo pe ni nabyiza igosore uzure mwuka wera uvuga ibyo kuvuga ariko message y'umuntu kugitike banze verify usubira inyuma ujye kubaza Imana uyibaze te Imana nibyo koko iriya message njye kwivugira kuri kamera yego nibyo koko iriya message nyitange nakibazo ariko niba Imana itakubwiye ngo itange kuri kamera gendure Christian umubwite Christian Imana yanumye ibi imbwira ibi nibi hanyuma ugira uko witwara cyangwa se ugira kubigenza ubundi witahire ariko naga ari ngombwa kuza kuvuga abantu bose cyangwa se kuza ububonye message yangije kwivugira kuri kamera oya ibyo bintu mamenya neza ko nibyo pe harimo message Imana iba yabahaye ariko no kwishyira hejuru birimo no gushaka kwamamara igihe kitageze birimo rero icyo kiraje kizabakoraho kwishyira hejuru kubanziriza kugwa kwishyira hejuru kumanzirizwa kugwa urugero harabo aha mu gihe cyashize haraho naciye nca ku mwana w'umukobwa kumunaga unavuga ngo w'umukobwa ariko arangije arambwira ati byatangiye bigenda uku bitangira bigenda uku birangira nk'uwo ahantu narindi nzanwa mu gihugu nijejwe ko nzaba umugore w'umuntu ariko ngo umwana w'umukobwa araza hageze bamubwira ati wowe rero nago nzabana nawe bitewe n'iyi bitewe n'iki bishatse kuvuga ngo iki uwo muntu wabeshye uwo mwana w'umukobwa urumva mbere yaho kandi ngo n'umuhanuzi urumva mbere y'ibya bibanje hirya yaho yego urumva ataraguye se no kuvuga ngo rero utazacunga neza ngo yimenye wazimena inda kwimena inda uzi icyo ari cyo kwimena inda yego kwimena inda azimena kwivamo ubwo rero utazacunga neza utazacunga Imana yahawe n'Imana na ibi bintu nagiha azabimaramo azagwa kuko abantu zihabahora bavuka bavuga butumwa bahora bavuka abaririmbyi bahora bavuka ndakeka nakora ari razima ngo nuko habuze uyiririmbamo Imana yaravuze ngo izakoresha ibiti n'iki n'amabuye hari abakeka ngo bagire ngo naya amabuye yo mu muhanda cyangwa ni ibi biki oya naga ari ibyo ngibyo rwose ubwo rero Imana naga izabura abayikorera nanubwo izabura abikoresha yego ese patri ibi ngibi ubivuga nk'umuhanuzi mukuru ntabwo ari ukubera wenda ko wowe wagiye ubona Imana ikagucura ikakunyuza mu bikomeye ukavuga uti wa Mana wenda gutinye wenda abandi bo bakaba barabonye biza gusa akavuga ati mfatiyeho ndagiye njya nkunda gutanga urugero mu gisirikare umuntu uvuye ku ikosi wese bamwita iki umusirikare ariko harimo amakosa agiye atandukanye uzagenda ubyumva ngo nguriya ngo ni umupracomando nguriya ngo ni umujepe nguriya ngo ni umumilitari nguriya ngo ni ngo niki buriya ko buri ranka yose igira kose kandi buri ranka yose igira igitendo igitendo ni nk'ikintu navuga ngo ni nk'igikorwa no kuvuga ngo rero ngiye kuba ninya cyangwa se kuma mvuga Imana
bitewe iyo nza kuvuga ngo ngiye kuba umustar cyangwa se iyo nza kuvuga ngo hari ibyo ngiye kubamo mbanarazamutse kera cyangwa se mbanarahagaze nkavuga ni ndu umustar cyangwa se najye nkareba ibi utuntu tw'udukoryo turaho ngaho nkora ariko ngiyewe njya nkunda kuvuga ijambo rimwe a Christian ngiyewe navuciye mu bintu bikomeye urabizi njya nkunda no kubibwira abantu mbere na mbere hari ubuhamya wenda nzaza mbutange y'Imana yanyishi nzaza mbubahe urabuduhaho ndabubahaho reka wenda ngavugeho gato ngiyewe mu kuvuka kwanje navutse nk'abandi bana urabizi mvukira amezi 9 ariko mu buzima bwanje Imana yanyishije indwara bita igicuri Imana yanyijije indwara bita kanseri yo mu maraso abantu munadukurikiye cyase munaruzi iki kiganiro mboneraho kubabwira ngo muhumure kandi mukomere ngiye nabonye Imana ikora nago nabibonye kuri Eliya nago nabibonye kuri Noa n'ubwo nabibonye kuri Esther nabyibonyeho nge mbyibonaho gutya hanyuma ndi kukubwira ubwo ndagushaka kuza kukubwira ngo impamvu ngo mbaje icyo kibazo izo ndwara narwaye nge naryaga ibinini 500 bya buri kwezi hanyuma mukubirya nge nivurije ahantu muri Centre de Santé y'ahantu bita mu mbuga nivuriza Centre de Santé nani mu bitaro bikuru by'akarere byo bita ku Kigeme nza kuva ku Kigeme njya CHUB ibutare nza kuvayo nzanwa CHK I Kigali mvanwa CHK nivuriza King Fire hano Faisal naho wageze narahageze mageze ba niho baje kupima barasa baravuga ati bitewe n'ukuntu turi kukureba iyi ndwara izakwica baza kunyohereza he Indera Krisa hari gihe tujya turwara hari ubuzima tujya tugeramo n'umuganga uri kukuvura yego kavuga ati wowe bitewe n'indwara urwaye hari gihe dukubitana n'ikibazo cyangwa se tugakubitana n'uburwayi bukaturemerera teste bagupima bikagaragaza kuri umusazi kandi utari umusazi nza koherezwa ngiye w'Indera Indera mageze bapimye baravuga ati rero byarenze urugero Indera nahabaye ameza ya Kristia ane nivuza ariko hagataho najya gasenga nkasenga Imana nkahamagara Imana ariko nkagirana mama ukunda gusenga mama nawe gasenga Indera aho ndi nkasenga hanyuma biza kurangira bambwiye ati va hano utahe mu rugo nakuzakira njya mu rugo nkajya nkurikiza mama yava gusenga maze ati se mama Imana yakubwiye ngo iki mama kambwira ati Imana yambwiye ngo izagukiza nahura n'umuntu nkavuga ati se wasengeye akasengera nkavuga burangiye nkunda ukuntu Imana ivuga Kristiya kuko narabibonye nkunda ukuntu Imana ivuga nkunda ukuntu Imana ikora umuntu yasengera akambwira ati Imana irambwiye gutya ngo uzakira hanyuma nihuse kuko wenda atari ubuhamya bwanzanye naje gukira mvuye gacuriro gukora egizami mvuye gukora egizami ndi mu muhanda wambukiranye ujye gasanze mura n'umuzunguzayi umuzunguzayi arambwiye ati bite patri nabwiye ati ni byiza umuntu si utanzi avuze izina ryanjye gute arambwira ngo yarafite agataro yikoreye agataro abantu banapinga abantu b'Imana baniraho kubakomeza aba hariho abantu b'Imana ariko hariho n'abatari b'Imana ariko bavuga karabi bavuga karabi Imana hanyuma mageze abamara maze kumanurira gutyo arambwira ati rero Imana irambwiye ngo uvuye gukora egizami ndavuga ati nibyo mvuye gukora egizami hanyuma Imana irambwiye ngo igukishije indwara urwaye ndavuga ati izihe Imana irambwiye ngo urwaye igicuri urwaye kansa urwaye nari ndwaye indwara Kristiya ndagira mubwire ngo nari ndwaye indwara wankoraga no kurwara nkatonekara naba ndi mu banyeshuri abandi bari kwiga mu gihe bari kwiga nge nakaka nk'uruhushya ngo sohoke nge hanze nkaba ndahurudutse nikubise hasi naba ndi mu muhanda ndi kugenda nkikubita hasi ariko Imana ikandengera uko uwo muzunguzayi yankoze mu mutwe arasengera akimara kusengera arambwira ngo Imana iguhaye impano Imana iguhaye iki Imana iguhaye kujya mu mahanga Imana ambwira nyine ibintu byinshi uko yagendaga bimbwira niko numvaga muri nge afite icyizere cy'uko ngiye gukira ndakubwiza kuri Kristiya nyiva ku uwo muntu nawe hantu nyihafa naratashye ndi mu rugo Imana kuko ari yambwiye ngo iranyiyereka no mu ijoro ngeze mu rugo nibwo nagize iyerekwa mbona umuntu nga nyinjiza ahantu mu bitaro anyambura imyenda nari nambaye anyambika ikintu cy'igitaburiya cy'umweru ame ahera ku mutwe wanjye nkoraho warambwira ngo ndagukijije ngo ubaye muzima ngo ubaye mushya na bya binini naryaga
narabijugunya kuva icyo gihe kugera ubu nasumiye muri chechingi nagiye senhashka na ahantu hose narasubiye sanga ndi muzima na muntu wemerewe gutwara ikinyabiziga urwaye izo ndwara ariko ngende umushoferi ntwara moto ntwara imodoka ni wenda n'ubu ngubu wenda nuko navuze ngo ngire utari ko nari no kuzana na kimwe mwibiri ibyo binyabiziga nari gushobora kuzana moto cyase nkaza ni modoka kandi ari bitwaye fite kategori hano fite kategori za moto fite na kategori z'imodoka ubwo rero urumva Imana yanabaye kankuraho nayitinye iramutse ishumije aho hano navuga ko ndi kikristiya Imana yanyijije ibyo ndagira ngo nanakubwira ibyo Imana yambiye hanze nagiyeyo nagiyeyo pe nagiyeyo nagiye Uganda nagiye Burundi nagiye Kenya nagiye naragiye naragenze sibyo wirata sibyo nirata ahubwo nirata Kristo ukinije ubwo buzima ukinije no kubanyimukorera njye nanayibwira ngiye hari indahiro numva nagiranye nayo nabwiye Imana ndayibwira ngo mana aho kugira ngo ngwe mbe umupagani njye mu byaha yego kuko njye mu buzima bwanjye mfutse na bintu by'ibyaha cyabye bikinigize ngo mvuga ngo nguyemo cyangwa ndimo ahubwo ngiye nakuze nihanganira n'uburwayi nakuze nihanganira n'ubwo buzima yego kuko njye natangiye kurwara afite imyaka 7 nakize ndi mu myaka 18 muri za 20 ni indwara zose zagiye zigenda niho navuga ngo nabaye muzima mba muzima rero Yesu agenda yari yarafashe kera ngenda mvuga ubutumwa navuze ubutumwa mu muhanda mvuga ubutumwa n'uheshe yagiye hatandukanye ngaye nguko ubwo se Kristiya dusubiye inyuma gato kuri cya kibazo warumbajije urumva nako sinaciyemo rikomeye urumva nako sinaciyemo hagati aho rero hari gihe umuntu aba ari mu muhanda n'urugero nyabugogo cyangwa se bitewe n'ahantu ari agahamagarwa n'Imana ariko namenye agaciro k'agakiza Imana imuhaye aho kugira ngo aze aryoherwe nako gakiza akumva araryoherwa no kugusebya akumva araryoherwa no kuvuga mugenzi we akumva araryoherwa no kuvuga ubuhamya butigize bubaho akumva ngiye wa Kristiya ariko ni nabyo byeze ni nabyo byeze reka ngo urugero Kristiya navuze ubutumwa muri Uganda navuze ubutumwa muri gereza za Uganda semaye nayiciyemo abambona harimo abambona banzi naciye muri Zambarara naciye muri gihe ahantu bitakireka navuze ubutumwa Kristiya reka nkubwize ukuri mva Uganda kuvuga ubutumwa ho hose nkubwize ukuri naciye kuri Arabia yose yibona ikinyamakuru kigiye cya televiziyo Rwanda yego kigihugu nani ikinyamakuru kigihugu Arabia naciyeho RTV nyicaho naciye ku Isango Star naciye kuri TV1 aho hose mu kuhaca ngese na amashuri menshi mfite ngo mvuga ngo munyakire na agaciro ka Yesu nubuntu bwa Yesu no kuba wavuga ngo ufashe mikoro byonyine nubuntu bwa Yesu aho hose rero nahaciye nago nahaciye ari ibintu bibi navuga ngo naciyemo cyangwa se ari uguhimba himba ni Yesu wenyine hanyuma rero abo bantu hari abantu bahimba ibintu kavuga ukabona umuntu ari kwigosora avuga ibintu avuga ibintu ukabona umuntu ari koze ngaba mu giti ngo niho ngari aba mu gite koko igiti kibamo guteka Kristiya ukabona umuntu ari nukuvuga ngo ibyo uvuga byose ari ibyo uhimba ibyo bihimbano bizasubira inyuma byishyira ahantu byiyubaka ikintu nk'ikirunga nibijya kuruka wowe muhanuzi wabivuze ni wowe bizarukaho kandi si bizakwanja mubone ko utari umuhanuzi ahubwo ubone ko wari umwesikoro wari n'umuki n'umuteka mutwe siko sigaye cha ahantu hari giye cha ahantu umuntu akamagara ngo mukozi wima bitewe ni n'abantu bameze ngo bameze se nk'iki ubundi hari ibintu biba biri muri birawe ndasingombwa ngo mbivuge ariko bameze se nk'iki Kristiya bibiri yibitango abahanuzi bibiki bari aho ngaho ariko wava umuntu yakwita mukozi w'Imana ukagira ubwo wabwo kwitaba avuga ati se ninitaba umuntu ahita avuga ngo ho uyu ni wa mwesikoro ngo he aba ni ba besikoro ariko mbitewe n'ikiri muri iki nago nza kuri kamera nge ngo namamare hubwo nza kuri kamera ngo Yesu uri muri iki abariwe wamamara yego ubwo rero hagati aho ngaho Imana yo mu gihugu cyo mwijuru izaba ariyo itugenga izaba ariyo iturema kandi izaba ariyo idukorera ibikwiye mu gihe turimo yego aha bitwinjize rero ku butumwa Imana yaguhaye twa twabanje gusasira ibyo kuko bireze umuntu araza akavuga ati Imana yambwiye nyine na rimwe kenshi
itanamubwiye ari amaranga mutima ari ibindi cyangwa se ari kwa kwamamara nkuko wabivugaga umuntu ashaka ariko uti Kristo niwe wa mbere niwe wa mbere reka rero twinjire ku butumwa Imana yaguhaye noneho uko yabuguhaye byose Imana ibaho umugisha kandi Imana iguha umugisha naratangira Yesu yamamare kandi abamufite muri bo abamamase ubundi ushaka icyubahiro giturutse ku Mana Kristiya wowe ufata icyubahiro warufite naka kandi gakeya nakubahiro nacyo byanze bikunze nagugeze mu myaka ufite utaritwa boss hari uwa kwise boss kandi nawe hari uwa mwise boss wabikwise ubanza gufata niyo kabari gake gake cyane katana kwira hano ubanza gufata ko kubahiro wita icyubahiro ukagahereza nyiri cyubahiro hanyuma nyiri cyubahiro we ahita afata icyubahiro akakigutiza na muntu ugira icyubahiro kiri azaserinda sazana oya icyubahiro ninizanyo iyo maze kuva mwisi uhita wamburwa cyacyubahiro kikazahabwa undi iriye ushaka icyubahiro ufata icyuba akuwa rusanganwe ukagahereza nyiri icyubahiro hanyuma nyiri icyubahiro we agutiza icyubahiro naga guhi icyubahiro agutiza kuba wa nyine agutiza ku icyubugenderaho mwiyo misi hanyuma rero twi dutwihuse mu misi ishize fite ni byinshi cyane ariko nzagaruka hari byinshi hari byo tunakubwiye tuzakwe tuzagenda dukora ariko mu misi hise nari ndyamye hari mu rukerera ngiye kumva numva ijwi ry'Imana riraje rirahaje abanje kuza umuntu w'umugabo ariko nagerageje kuba nari buburebure bwe ngo mbuheze nabwo nabonye ariko yaje yambaye imyenda yera arangije arambwira ati Patrick navuga ati karame mu kwitaba ngo karame arambwira ngo haguruka tugende navuga ati sunjyanye he ngo haguruka tugende mutembereze narahagurutse ndagenda ariko mu kugenda icyo gihe ngewe nari maze iminsi mbwira Imana atari ku mana umuntu pfuye nari maze iminsi nyibaza ikibazo kivuga ngo ari ku mana ko twese uko dupfuye twitwa ngo twitabye Imana nibyo koko twese tuba nyine narimo ndi kubwira Imana nyibwira atari ku mana twese koko tuzakwitaba Imana irambwira ati haguruka ngo utembereze mu kunembereza nari ngiye kujya kureba aha bo bantu babiri batandukaniye uwupfuye yitabye Imana koko ariko nupfuye yitabye nde Satani ni ibintu bibiri gusa isi ya none turiho twese nawe nanjye n'abavandimwe buri wese afite ni promotion afite promotion yo kuzata cyangwa kuzapfa bikitirirwa iki Imana ariko nagariwe azaba yitabye twese rero dufite iyo promotion Imana ishimwe ko buri wese afite iyo promotion narabyutse ndahaguruka ndagenda mu kugenda naragiye mvumva nka hano ngera nkora nk'ibirometero bitatu ngenda agenda nungira ito inoki tidore turi kuva mwisi y'abantu turi kujya mwisi y'abatashye ndagenda nyimara kuva mwisi y'abantu nahereye ahantu hameze reba hano haba hari iminja ahantu haba hari iminja nagiye kubona mbona umurongo mugari munini cyane ahantu hari iminja noya cyane iminja zikivuka rwose zikivuka ariko mabona abamarayika hano ku isi so ubona abantu bagabo bita ngo ni amabosa abantu bantu ujya babona ngo ni amabosa mbona abantu bambaye imyenda yera ariko bafite ibintu by'ibi bafite inkota bambaye amaga bambaye amamaske ku buryo utapfa kubabona mu maso bambaye bikwije n'inkweto zerera na z'umweru hanyuma ijwi ry'Imana rirasanga rirambwira ngo bariye abantu ngura bareba ngahantu bari nabwo gatego ndahabona ngo hanyuma ngo tugende tuhegere ngira icyo nkwereka naragiye negera aho hantu urabona hano hantu mu bitaro haba hari uduhinja twavutse ariko tukavuka tumeze nkaho tutujuje igihe bahita nimba bari muri kuveze ni mu makuveze naragiye ndahareba arambwira ngo geraho urebe naragiye ndahegera ndareba ariko ngiye gukoraho umuntu umwe muri baba bamareka ahita fatwa intoki arambwira ngo hoya ngo wikoraho ndibaza ate se kuki nakoraho kandi ni kumwe n'umuntu ukomeye ushinzwe kunembereza arambwira ngo bariye n'abarinzi barinze hari hanyuma narahegereye ndareba mbona iminja nyinshi ninkubwira iminja nyinshi yumve ngo iminja nyinshi cyane ku buryo naragenze ndaruha
ndagenda ndareba iminja nyinshi mboni izigenda zireba izo minja ko kataryamye nabi ko kata mbega mbona bamarika bashinzwe protocole y'izo minja hanyuma mbaza umuntu twinari kumwe nawe nabaza ati none se ibi bishatse kumvuga iki arambira ngo hoya ngo buretse kumbaza ngo banze utambagire urebye naragenda atambagira mbona amabantu arambira ati se harabo wabonye muzi ndamubwira ati harabona abonye munsi arambira ati rero bari abantu wabonye muzi kera cyane harakana kiwacu kare kapfu katashye narifite nk'imyaka nk'icumi icyo gihe numvaga ngo bakita muri no kwa karaka ahantu ku musozi twari dutuye karakana gafite nk'umwaka n'amezi abiri ndebyemo ndavuga ati aka kana ndakazi ngo nako ku musozi wacu ngiye kugakoraho nabwo barambwira ngo ya ngo subiza ya ku kaboko ngo utakanduza ngo ngizo ntoki ngo z'abantu bo ku isi ngo ziba zifite ngo ubucafu ni nk'umwanda ni mu kirunde ni nk'umwanda arambwira ngo utamusiga ubwo bucafu nibuka ukuntu nagaheruka gakera ndavuga ati aka kana se sindeba ari kamuri ndwa nguye ngakunga ku ngurabona ngo ku kazi ngo burango muzi ngo mwaragashyingwe ngo ariko ngo birangira ni karakasi ngo mwajugunye ngo uriya naga ariwe mwajugunye ngo kara ngo rero ngo dore ngo nawe ngo mbonamo nyine n'abandi bantu nari ngiye nzi hanyuma ndatambagira ndareba aho hantu hari iminja ndareba noneho nifuza njyewe nyiraho nifuza guhita njya mwiyo kuvezi nanjye ndavuga ni none se waretse nanjye sunkomezanye nkahita nigira mwino kuvezi nanjye bakandinda gutya nabonaga rwana twiza tw'uduhinja twishe cyane twishe nimubwira ngo umve twishe arambwira ngo hoya nguzana ukubako ngo dukomeze nkujyane naragiye ngenda mbareba abo bana ngenda mbareba noneho tugeze ahantu hameze nko ku rugi tugiye gusohokera hari hari agatebe kameze nk'akariho abasekirite arambwira ngo icara hariye arambwira ngo uwo ni nimba arambwiye ngo nushinzwe umutekano wa ziriya minje arambwira ngo hari icyo wamubaza ndamubwira ati ndumva nagira icyo mubaza ndamubwira ati se izi minje kuki ziri hano arambwira ngo aba ni abavuye mu mubiri ku isi ariko batashye ijuru ndamubwira ati none se aha niho mu ijuru njya numva ku isi tuvuga ko ari heza cyane nanjye shaka guhita amagoma arambwira ngo hoya arambwira ngo aha naho bavuye mu mubiri baba bari numva ashatse guhita ngumaho nanjye ndamubwira ati none se kugira ngo ngiye masigare birasaba iki arambwira ngo hoya ngo urabanza usubire ku isi nuva mu mubiri warahakoreye uzahaza numva ngize ubwoba kristiya numva ngize ubwoba bwishi nibaza ukuntu umuntu yazahakorera numva nibaza ukuntu nazahagera nyine nabonaga ari ahantu heza ninkubwira ngo iminja zari zirinzwe ku rwego udashobora kumva ari ahantu n'akantu katera wabonayo bino byo kukubwira ngo uyu ni umwirabura ngo uyu ni umuzungu aho hantu iyo uhageze byose urabibura bose uruza ari uduhinja twiza gusa ntabwo tuba dusa uruzi nyine ari utwana tw'utuzungu ariko twiza twererana n'icyabimbwiye nuko ako kana nanjye cyabimbwiye nuko nakabonye nkakubita n'iwabo mbere yo kugira ngo ubona ko kana cyangwa se ubone uwo wari uzi ku isi bamukwereka mu ishusho ari ku isi bagahita banamukwereka ahantu ari bwira imana yibwira ati imana ndongeye ndatinye kutuvuye kuba umusekirite ama imyenda ama inkweto banyambika inkweto zimeze nk'amabote agera hano ku maguru banyambika ibintu by'amagana imyenda y'imbeho arambwira ngo turakomeje rero ngo tukomeje gutembera ya myenda nayinjiranyemo yera barayinyambura noneho banyambika ibintu by'ibikote bifite n'ikintu cy'ikigofero ibyenda bimeze nka bino biba bano bantu baba muri neji baba bafite bano baba mu bintu by'imbeho mbona nanjye aranyambitse ngo ngahe imyenda bariyo wambara ngo dukomeze nkwereka ahandi hantu ndasohoka nyisohoka twagenze ibindi birometero nka bitatu kugira ngo twinjire mu ishyamba ahantu hameze nko mu ishyamba hagiye harimo n'ubutayu hagiye hameze nk'ahantu hari mbega ahantu hameze nko mu ishyamba ry'inzitane twaragiye tugera aho hantu tubigenze ibirometero nka bitatu mbona twinjiye mu ishyamba arambwiye ati dore rero hano wibuke mbere nakubwiye ngo tubanza kuva ku isi tukagenda tukinjira aho hantu naragiye mera nk'uvuye nanone ku isi mbona nk'umeze nk'uwinjiye muri rya shyamba ndavuga ati none se aha hantu ko hatandukanye n'aho wari wanembereje
hano hantu ho bishatse kumvuga iki noneho nyiteri namwe mbona uruhinja hasi nyibona uruhinja ndavuga ni na doro uruhinja nari nkandagiye arambira ngo hoya wigira icyumba azatambagira urebye ndakomeza ndagenda ndenze nka metro ijana nongera mbuni minja noneho zigiye zanamye ku musozi noneho uko nagiye mbona iminja naje kumera nk'umusabye mbabaze ndamubwira ngo ariko wanyeretse wambwiki kinizi iminja zizira ngeze kuko nabonaga ari iminja kandi nazo nkabona izo minja ni noya nkabona zirangana na zazindi nabonye hahandi ariko nkabona nago basa nkabona izindi zifite imyanda nkabona zirasa nabi noneho ngeze imbere ndavuga ati dore kanaka mbona mu muntu nyine narinzi ndavuga ni se kanaka kuyakoreye imana kunzi kuyakoreraga imana nkaba muruzi hano bimeze gute arambira ngo hoya ngo hoje dusumire inyuma nkwereke yari umuntu wari umuririmbyi arambira ati dore buriya nubwo yakoraga ibi wabonaga akorera imana ariko nago yankoreraga anyereka abana anyereka umuntu w'umwana wiwe ngo yihakanye hanyuma anyereka n'ukuntu yajyaga asambana ndavuga ati nicyo gituma ari hano uyu nguyu yari umusambanyi nubwo wamubonaga muri korali ndakomeza ndagenda mbona undi muntu wari umuntu w'umuyobozi ndavuga ni karabaye nyimubonaho ndavuga ati none se nyine na mu izina rye namwihaye namuvuze mu izina rye nimba ari umushumba navuze umushumba nimba ari pasiteri navuze pasiteri ndavuga ni ko nawe ari hano arambwira ngo uyu nawe ureba hano hari ibyanjye mu murimo atakoze neza ndavuga ni semana kuyu nguyu wiwe ari hano yakoze iki ni iki kintu kibi yaba yarakoze ku buryo wamujugunya gutya kandi ko nabonaga yakoraga umurimo ko nabonaga yakoraga umurimo arambwira ngo yari amafaranga ataraye ndavuga nicyo gusa ati cyo gusa mbona iminja nyinshi cyane zanamyaho noneho ikintu cyanunguye nageze imbere mbona bino bisimba birya abantu mu inkongoro mbona na bino bisimba birira nk'abantu bita ipyisi mbona zuzuye ku mubiri imwe birimo biyirya ndavuga ati none se kuki iziminja zo zitarinzwe ijwi ry'imana rirambwira ngo abangaba babuze umurinzi ariko abanjye bo ndacyabarinzi arambwira ngo abangaba ngo uruzi ni abapfuye bakabura ubugingo narakomeje rero ndagenda uko iminja nazirebaga zanamye ku musozi ndabwira uwo muntu twari kumwe ndabwira ati rero nkura hano ndabona hateye ubwoba arambwira ngo warebye ndabwira ati narebye arambaza ngo wize iki ndabwira ati ndumva nongeye gukizwa ndabwira ati ndumva nongeye gukizwa ndashaka kuzajya hari ziriya minja nabonye imbere turagenda turenga ibirometero nka bitatu mpita ngera ahantu hari iyindi ofisi hanyuma iyo ofisi nari ndimo nasanzemo abantu b'abagabo babiri mbona umwe ku ruhande rwa zinaminja zirinzwe mbona undi ku mpande rwa zinaminja zanamye ku musozi hanyuma uwa zinaminja zirinzwe ngo zatashye ubwami bw'ijuru ndamubaza ati none ngende mbwira icyo abantu arambwira ngo genda ubabwire ngo uzakorera ubugingo uzakorera ijuru nava no mu mubiri azakomereza mu byiza nta buzima bo azaba arimo kandi ahantu azaba ari azaba arinzwe ku rwego rukomeye cyane azaba ari afite uburinzi buruta ubwo mwaba mwarabonye bukomeye aho ku isi arambwira ngo kandi nta mubabaro nta n'ahantu habi azongera kuba ukundi ahubwo azaba ari ahantu arindiriye kugaruka kwa Yesu ndavuga ni none bwa abo bantu ngende mbabwira iki tugende ubabwire bambare imbaraga basenge cyane kuko ubwami bw'ijuru buriho nyira aho ngaho nahita mbwira abantu nkababwira ngo mwambare imbaraga musenge cyane mwambare imbaraga kuko ubwami bw'ijuru bugize gute buriho hanyuma ngiye gusohoka njya kuri wa wundi mubaza ikibazo kimwe ndamubwira ati arambaza nawe yambaje ikibazo ngo natwe waturebye ndavuga ati yego nabarebye arambwira ngo mugende genda ubabwire ngo uko batakoze imirimo ku isi bakababaza Imana ubabwire ko banavuye mu mubiri bazakomeza kubabara
kuko nabonaga babarbarira ahantu ku musozi imbwa zibarya ibikoko barya kandi nkabona sibapfa kintu cyane yagahinda nabonaga badapfa ariko nkabona ikibyo gisimba kiraje kikuye hita ko nkabona kiri ubutako bw'umwana ariko nkabona sibapfa arambira ngo gende ubabwire ku mwami wabo nange nzakomeza kubababaza uko bababaje imana yabo ugende ubabwire ngo na hano mwisi kuzimu na nyine nibwo nahite kuzimu nahite kuzimu ugende ubabwire ngo naho nzakomeza kubababaza na amahoro nzabaha namakeye kuko nange aho ndi mba mbabara ugende ubabwire ngo nzabateza ibisimba bibarya ugende ubabwire ngo bazabifunguro ry'abadayimoni banje nzajya bazajya babifunguro hanyuma ndavuga ati none wowe ikina ubutumwa nabashyira nubuhe gende ubabwire bakomeze bankorere nange ubabwire ko ibihemba ari ukuzabababaza mwisi ndetse naho bazasanga naho nkabababaza aho hangaho mitama va ndasohoka mbaza wa muntu nabonaga na kinayobewe sinavuga ngo niki kuko siningize mubona mu maso ngo mubaze ngo yewe muntu urindi tugeze hirya tumaze gusohoka ndavuga ati none kumbonye ibintu bishimishije nkabona nibiteye ubwoba arambira ngo do ngisi ngubona abantu ngo abantu bazi yuko iyo bapfuye ibyabo biba birangiye ariko genda umbwirira abantu ngo nimukanguke mwongere mu nkorere nimukanguke mwongere gukorera ijuru nimukanguke mwongere kungarukira ndaje mubwire Kristiyano kuri pe ndi hano imbere ya kamera ndi hano imbere ya kamera turi mu isezerano rishya nago tukiri mu isezerano rya kera nago hano kwa turi cyaha nago bigusaba kuvuga ngo uzanye inama hano kwa turi cyaha cyangwa kugenda mu rusengero ukavuga ngo mana mbabarira ibibi nakoze nago bigusaba ngo tanga umwembe cyangwa se tanga amafaranga 1000 cyangwa se tanga amafaranga 100,000 nukwemera muri wowe ugaca bugufi ubundi imana ikagira gute Yesu akakweza akagutunganya dore kwese avuga ngo na uzajya mu ijuru nagize gute namujyanye na uzajya kwa data nagize gute namujyanye mbonereho natanga urugero rw'ikintu kimwe Kristo yasuzi Yesu abambwa yarari hagati y'iki y'ibisambo bingahe bibiri kimwe cyaremeye gica bugufi kibwira Yesu ati ngenda ziri byo nagize gute nakoze hanyuma navuga atari ko nuva hano ugiye nyabona nusiga hangaha ikindi kiravuga ngo nawe ngo nguze kwimanura hano nyine kimeze nk'ikimukuye na cyase nk'ikivuga ngo nawe suri buhimanure ndagira ngo ubwize ukuri kiriya gisambo hari ahantu wigize wumva kigiye umubatizo hari ahantu wigize wumva se cyatanze amaturo hari ahantu se wigize wumva cyaririmbye muri korali cyaciye bugufi mu guca bugufi ubundi juru rigira gute riruruka riravuga ati uwo nguwo Yesu aramubwira ngo uretse naha no kwa data tuzagira gute tuzajyanayo siyo jambo yavuze rero nyiraho ngaho nabajije wa muntu avuga ni none dukora iki ijwi ry'Imana rirasanga wa muntu nagiye kubona mbona abaye nkugiye direct ijwi ry'Imana noneho rirasanga rirambwira ngo bwira abakorera ubwami bashyiremo agatege bashyiremo imbaraga ubabwire ko ijuru ririho ubabwire ko nabanga kunkorera bafite umwami wabo uzabahemba babwire ko nazigira mura nabo ubabwire ko nazigira mungira gute mura nabo umwami wabo bakoreye nawe azababwira ati ni njyewe mbega tuzacuka buri Kristiya tuzacuka uwijura azataha ijuru uwirimbukira arimbuke akomeza urugendo rero na gihe dufite mu isi na gihe dufite cyo gutakaza cyo gutakaza ahubwo buri wese nutari yamenya ko Yesu Kristo ari umwami kandi ko Imana iriho nahinduke nacyo bisaba azakorere ijuru kandi aze akorere iki Imana nabo kwa Lucifero karibu nibagende nababwira iki ngaye nguko ngiryerekwa nagize ngubwo n'ubutumwa narifite nari nafitiye abantu baba batuye mu Rwanda baba batuye ku isi umuntu ushobora kumva uru rurimi yumve ko ari uko ibintu bimeze ngaruka mu mubiri fite ubwoba ndavuga ni Imana umpa imbaraga zo gukomeza kugukorera ngaye nguko aha Imana iguhe umugisha ko wemeye kugabura nkuko yabiguhaye utongereye cyangwa ngo ugabanye ariko kenshi ubutumwa buremereye kandi busaba gusenga buri wese ndatekereza ko yakuyemo ibye bijya bingora rero iyo umuntu amaze gutambutsa message nki kugira ikindi kintu nongeraho ahubwo mbwira umuntu ngo nimba wowe nyiri ukubuhabwa ntacyo wongeraho
usenga Imana kugira ngo kuko nawe nubwo baba wabuhawe ubukiri mwisi mbanyiri mwisi yego kugira ngo twebwe abemera kandi bizera watumweho duhabwe izindi mbaraga duhabwe izindi mbaraga yego niba rero nawe ntacyo wongeraho uraza gusenga dusabira imbaraga kugira ngo arabakurikiye zaburi nshya ari nabandi bose bashobora kugerwaho kuko Imana ibifite inzira nyinshi zitandukanye babone imbaraga zo gukomera no kumva icyo umwuka abwira amatorero mu gihe cya none rero mu gihe uri bubucyongeyeho urasoresha nimero mu gihe ntacyo wongeraho nabwo uraduha nimero kugira ngo umuntu ushobora kumva gukeneye mu bundi buryo nawe abe yakubona Imana iguha umugisha nta kintu navuga ngo kiremereye nakongeraho ahubwo navuga ngo gukora kw'Imana kube mu bari burebe iki kiganiro kandi burya sinangombwa ngo ngwese ngo nagusanga he sinangombwa ngwese ngo muboneka he ahubwo ni ngombwa ngo wowe icyo wumva ushaka kuba cyo mu mutima wawe banzu cyakire hanyuma tukiraho ngaho kabiri Imana iracyafite abakozi bayo yo yihamagariye nawe uri burebe iki kiganiro ushobora kuba uri mu ngeso mbi cyangwa mu bintu bibi ariko bitewe nuko wumvise guca bugufi muri wowe ako kanya ugahita uhamagarwa nagari itegeko twe twahamagawe nago twigize to deposa Christian ahubwo habayeho kumva no kumvira yego rero navuga ngo abantu mwese Imana yo mu gihugu cyo mwijuru izabahe kuzataha ijuru kandi izabahe kuzabona igihugu cy'ijuru hanyuma nimero sinzi niba nayivuga nimero wenda kuwishaka cyangwa se kuwamamagara tugasenga njya nkunda kurenzaho ngo udakeneye gupima Imana zindimo ko ugeneye gutabarwa n'Imana indimo udakeneye gupima Imana zindimo ahubwo ukeneye gutabarwa n'Imana indimo ubari cyumamagarira nimero yanjye haba kubanyeneye kuvuga kwivuga butumwa nakubwiye ko ndo mu Kristo muri ADPR kumukenye ndo muvuga butumwa wemewe cyangwa se yaba mwitorero n'ijuru byose biremewe nimero yanjye ni 0789 4979 3 79 tigo 0 7 2 8 6 6 4 1 kandi Imana ibahe umugisha reka dusenge ndagushimye mwami Imana nyagora ku ngoma wabanye natwe waturinze uraturengera uwiteka mwami nyagora ku ngoma waraturengeye uraturinda wadukishije indwara tutari gukira ariko uwiteka mu izina rya Yesu Kristo wowe kumbaraga zawe kububasha ufite waradukijije uraturinda uwiteka mu izina rya Yesu Kristo harabakurikiye iki kiganiro harabari burebe iki kiganiro harimo abarwaye harimo abafite amasida harimo abarwaye amakanseri nka zina rindwaye harimo abarwaye gicuri harimo abarwaye paralize uwiteka harimo abarwaye imividuko harimo abarwaye amadiabete harimo abarwaye indwara z'amayobera harimo abarwaye indwara z'umubiri harimo abarwaye indwara z'amarozi uwiteka mu izina rya Yesu Kristo reka uburinzi bwawe n'ubudahangarwa bwawe bubari bwo bwururuka kandi ubakozeho ikiganza cyawe ni kigari ikiganza cyawe ni kirera kuko iyo wowe gikozeho na wabuwera mu izina rya Yesu Kristo reka imbaraga zawe ziba arizo ziburukira bana natwe rero uduha imbaraga mu gihe cya none mu gihe kigoye uwiteka mwe Imana nyagora ku ngoma ukomeze ubane natwe kandi uturinde udushyigikire uduha agaciro mu izina rya Yesu Kristo uduha imbaraga zo kukuvuga neza nihabeho kongera nihabeho no kurengera ahubwo agaciro kayo kabariho ko katubaho rinda buri wese uri bukurikira iki kiganiro kandi mwe Imana nyagora ku ngoma habonekamo amashimwe yareba iki kiganiro agakira namuse ye yareba iki kiganiro agakira na wundi muntu umusengeye ahubwo imbaraga zawe zikaba arizo zikorera muri we ngaho bana natwe kandi umugisha wawe ari wutubaho ni mu izina rya Yesu Kristo umunyamakuru witeka mwa Imana yagora ku ngoma Kristia imbaraga zawe nawe zo zimubeho agaciro kayo kamubeho umwagure mu buryo bw'umwuka ndetse no mubiri urakoze urakarama ni mu izina rya Yesu Kristo mbigusabye nizeye amen.